Kwa kujira ngongo, vijira bubifasha, never. Bju mni hariku, nonefu. Bju mni hariku. Abagu. Banjize gutya. Umugabo wanjye yanshiye inyuma uwo munsi w'ubukwe. Sindishima na rimwe. Mwabagore mwe mwarasaze. Abagore mwe mwarasaze yaba rimwe mpera. Mwanjije imwe z'abagabo zijya kwishyira ku karubanda. Ubwo umugore akagenda akamara amasaha abiri imbere ya kamera avuga ibye afite abana ngo mbyaye kane ibase hari n'abashyingiye bajya hariya maze hakaza mu bya bitangaza rero byitwa ngo nabavuga butumwa akazi ye ndakwiyamye Si wowe na wowe be. Nese na baye na wowe na wowe ndo bwo. Bari yizi. Igihe nikigera cyo kuvuga amazina yabo nzajya kuri chaîne yange Rwanda Rugari TV. Yego. Nkuri kigani. Bose zavuga. Kandi nzajya ngenda me nzavuga nzakora urutonde mbavuge mu mazina. Masharine ne simuzi njamuhe ubutumwa bugufi cyane njamuna yambaye combat sigeye muna yambaye imyenda ya gisirikare amasharire nyese uri kuruneri nde muko yambaye ikabutura yashyizemo songa mbere yashyizemo umva yanaza yakunje cyane ariko we nta nubwo yawe ndi mwita ngo gutwika ariko yatwika yakira bafite abana yarabyaye ingaruka ntabwo ariwe ziriho zizaba kubana ariko ibaza umugore nk'uriya wambara ikabutura akajya imbere ya kamera basubire mu muco w'ababyeyi basubire kuguhuza abantu Gorode Mureke nawe ni nk'ibyo byose reka muvuge n'aba erega ni birebire hari abagabo njya mbuno erega navuze abagore ariko umuntu nka Yongwe umuntu nka Korode umuntu nka Mutabazi njya mura ku mbuga zanyu bari abagabo barwaye iki ubona se barwaye bararwaye pe ibyo bintu bivuze nzabigarukaho nzabigarukaho kandi nta obligation ihari nta kimbuza kubivuga n'urugero nari ntanze gusa ibi byose ni ukugira ngo noneho njye no muri bisohore ibyanditswe abahanuzi b'ibinyoma abagabo n'abagore basenye ngo abagabo n'abagore bishyira ku karubanda bitesha agaciro bikoze isoni bagakoze isoni ngo yabo abana babo bagakoze isoni igihugu erega ibi ngibyo byafekta n'igihugu birabyanga iyo mpamvu ntangaje intambara nabo nanabagira inama ngo babihagarike barica imitima y'abana barica ubwonko bw'abana barica ubwonko n'imitima by'urubyiruko uko umuntu ugiye hari akamara amasaha abiri umukobwa washakaga gushaka umugabo n'umuhungu washaka gushaka umugore aravuga ati umva ibi mbivuyemo mu gihe bo babyita ngo nuburafasha aho bizafasha se nibane none se niba byarakubayeho uragira ngo bigende gute umugore
ahita yigendera kubera ko umugabo yarabaraye ba umugabo ahita turugo kubera ko yaratomye n'umugore we dekanizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima imana ndi Albion yosaba kuri Baraka TV kuri screen zanyu turi kumwe n'umugabo nundi dusanzwe tumenyereye kuri Baraka TV ngirango abantu benshi bakurikira Baraka TV bajya bifuza ko namuganiriza inshuro nyinshi bise kandi Uganda Rugari TV bwo kutababwira nabo reka tubabwira abakurikira Rwanda Rugari TV namwe mumeze neza murakomeye mujye muda feedback zanyu namwe be like share na comment ni Baraka TV yego ariko no kuri Rwanda Rugari TV yego mashimana nta kibazo iri kubona abayoboke abiyoboke nta gitabagize ariko yarabahoranye irabafite kandi zabahorana abakora subscribe cyane rwose cyangwa ko s'abonner ni mu gifaransa ni ukwiyandikisha ni ugukanda kandi kugira ngo ibiganiro byacu bibagereho kimwe okay mashimana handi ariko nta kibazo turashima imana hari igihe tutayishimira se hari igihe baba ngombwa ko umuntu adashima imana udashima imana aba bidutegeka ko bigomba kubaho mu bihe byiza n'ibibi ariko se ubungubu ko tutabeshyanye hari abantu bajya bibuka gushima imana mu bihe kuko usanga kenshi tunayembaza mu bihe by'amakubanga imana wapi nabona abayobe kuko mu byiza no mu bibi ushima imana mu byiza uravuga uti urakoze imana mu bibi ukavuga uti imana byukaho umpe kwihangana yose ni wowe biturukaho ume kwihangana uno munsi rero abadukurikiye ngirango nashatse ko tuganira ku ngingo ibibazo turi kubona mu ngo ni uburinganire bwumvishwe nabi bimeze bite ibibazo ibibazo biri mu ngo harimo kwicana nk'ejo umugabo wishe umugore ari umugore ugabo wishe umugore ngo yari yasinze ageze mu rugo aramwica ariko umuntu akibaza urasinda gutya gusukaza akica umuntu cyangwa ujya gusinda ibikurimo ariko ibyo ngibyo ubwo yimbwira uti by'umwihariko hano mu Rwanda kuko no mu Rwanda abagabo baricana bica abagore baba se na ba nyina ibyo uvuze by'i Burundi nanjye kubera iterambere ry'isi inyura ku mbuga nkoranyambaga nayibonye ariko kubera ko ni Burundi nyine nubwo ari abantu nkunze cyane kwibanda cyangwa kukubabazwa n'ibyacu nk'abanyarwanda ndazishinga nibyo numva ngomba gukurikirana cyane nuko mbibona yego byarabaye Burundi na Tanzania bibayo mbese ibintu by'amakimbirane ari mu miryango nyarwanda mu bagore n'abagore abagabo numvaga ari byo ugiye kumbaza n'ubundi ntago bitanye nabyo turi kureba amakimbirane n'ibibazo biri mu ngo cyangwa se mu miryango biri guturuka ku kubiswe neza niko nagize amakimbirane ngufashe kangufashe amakimbirane mu muryango amakimbirane nta gihe atabaye nta gihe atabaye ku isi yaremwa yewe amakimbirane nta gihe atabaye urabizi ko mfite bibiliya hano yego ndabizi neza mbona bavuze ko bazakijya bizabera timbizi ntabwo bigeze umbwira abo ari bo nawe narategereje kuzayinzanira ndaheba ariko ubu harageze ko nyuma nibashaka bazayireke ariko twihuse ibi ngibi aba ari ukugira ngo abantu bahugurane bibukiranye bigishanye kandi bifashe ikiremwa muntu amakimbirane rero ishingiro ryayo burya hagati y'umugabo n'umugore ni ishyari kandi iryo shyari
ikomoka ku bakurambere bacu. Njyewe ndi umusilamu urabizi bibiliya. Ntabwo nkoresha Korani. Urabizi Aburahamu na Sara bamaze imyaka 80. Uri mutoya ari ku bintu mubikuye mu mateka. Sara abwira Aburahamu ati dore turashaje, Imana yatwimye urubyaro, dufite umuja Hagari. Uyu munsi Hagari yari umukobwa mu rugo, uyu munsi tubita bayaya. None mugira inshoreke birandetse, ndavuga ibyanditse ntabwo mvuga, wenda twamuboneraho urubyaro. Nibyo Aburahamu arabikora, ari naho duhera tuvuga ngo Ismaili cyangwa Ishimayeli. Nabona abayobe. Ibyo ni ibindi, wenda tuzakiyobokamana kuko ndi tayari rwose. Sara amaze kubwira umugabo we korwa, niko byagenze. N'ubu bibaho uyu munsi hano mu Rwanda bibaho. Aho yo mu rugo akamugira umugore, bikomotse ku kuba umugore we yapfuye, wenda umukozi wabo yaba yari umuntu mwiza, yari umwana mwiza mu rugo, yari umukobwa, bikarangira mugize umugore. Birangiye kubera ko Sara atari yarigeze umugabo wamaze kurongora Hagari, we yahise asama kwa Ishimayeli. Biranditse muri Bibiliya. Ari naho burya tujya dutandukanira n'abakirisitu twebwe nk'abasilamu. Ishimayeli niwe Hagari amaze kubyara, Sara agira ishyari, abyaye Ishimayeli kuba nk'igisekera, ntabwo nabyita igisekera mwanzi, umwana w'imyaka 4-5. Umwana atangira gukina, atangira kwigira igitangaza, kandi nk'umwana wo mu rugo nyine. Ishyari rizamukira aho ngaho. Sara atangira kubwira umugabo ati none se uyu nguyu. Ariko bimubaho kubera ko nyuma yuko Hagari abyara, Imana yarebye ati ku bw'ububasha bwanjye nawe Sara ngaho sama, nubwo ufite imyaka 80. Sara umukecuru w'imyaka 80 abyaye Isaka. Isaka amaze kuvuka rero abwira umugabo umva, uyu mugore sinkimushaka muri uru rugo rwose, reba aho umujyana. Iyo ni story ndende. Nashaka kukubwira ngo ibyo byose bikomoka ku ishyari. Ishyari ni imwe mu mpamvu z'amakimbirane yo mu ngo uyu munsi. Uraza kumbaza kugira ngo mbihuze. Umugabo ashobora kugirira ishyari umugore we nibyo nshaka kukubwira. Tangiye kuvumba izo we tangiye kuvumba izo we ngewe kandi aricyo cyakuzanye. Umugabo ashobora kugirira umugore ishyari kubera ko iwabo bifashije. Noneho akaba yatekereza ati ibyo iwabo umugore wanjye ansahura akabijyanayo. Umugore akagirira umugabo ishyari ati twirirwa twiyuha icyuya n'ibiki byose yifashisha.
Nacho umugabo wanjye arasahura akajyana iwabo ibintu bikazamuka. Icyo ni kimwe. Gufuha. Ntiwambaje ikibazo si kimwe si amakimbirane yo mu ngo. Ndakubwira ibintu bitatu. Icya kabiri rwose. Umugore akareba umugabo wanjye abagore birwa mugenda. Wirirwa ibintu nk'ibyo. Umugabo ati umugore azana ikizungereza abagabo birwa mu tereta. Babyumvise. Icyo kikaba impamvu si ya kabiri ikomeye cyane umutungo w'urugo n'umugore bagezeho ariko batarigeze bakundana cyangwa buri umwe muri bo atazaho waturutse bona rimwe na rimwe iyo bagiye gusezerana ivangamutungo muhahano ivangamutungo risesuye ni ibintu bibiri. Arubeli umukobwa nk'uyu nguyu reka nubwo batamureba nashaka ati ukavuga uti iwabo bafite akantu bafite umutungo wowe ugakora ibishoboka byose ne ariko ugamije umutungo w'iwabo nawe abarubeli bafite akantu sha siko muvuga si abubu siko bavuga ntabwo ari mwebwe mvuze ariko ubwo nuko nabatanzeho urugero impamvu bivuga nuko njye mbizi mfite n'ingero z'ibyagiye bigaragara mu mirenge bagiye gusezerana bagera kuri iyo ngingo y'uburyo nyukiraho ngaho bamwe bagacanga abandi bagaca hariya njye ndabizi rwose. Icyo ni ikintu gikomeye cyane umutungo buri wese agamije atagamije urukundo no kubaka urugo kugira ngo uzabyarire igihugu uzagire umutungo si nkubwiye impamvu eshatu wazumvise neza cyangwa nzisubiremo ikindi kibazo conclusion ni nyuma cyangwa tugende buri mpamvu na solution yayo gufuha umuntu ukunda we basobanura ko utareka kumufuhira uko byagenda kose solution yo gufuha ni icyizere bitewe n'impamvu mwashakanye muti ko uri butume ngiye muri details zitaba duha umwanya wo kuzisobanura se mwamenyanye mwambisobanure mu masegonda make cyane uretse ko mugiye kumenesha amabanga ariko ndabivuga umugabo biterwa n'uko aba ari we wamugize umugore kandi ni we wa watazuye ubusugi bwe si byo mvuga ngo niba urongoye uri nta kitwa imibonano mpuzabitsina yigeze akora umurongo yari isugi si byo umurongo yari isugi akabimenya ko wamuciye inyuma cyangwa akabona uri mu gakungu n'abandi b'igitsina gore ni ikibazo gikomeye cyane uzi ko hari n'abiyahura uzi ko bigenda bikagera no ku rwego rwo kubutsanya ubuzima aho kugira ngo kanaka komezanya agakungu nawe ndakwica rwose tumubure twese iyi ni filozofi ikomeye cyane mwe muracyari batoya ntabwo ushobora kubyumva umuko
warongoye ari isugi ari wowe muntu w'igitsina gabo wabonanye bwa mbere ku myaka 2023 uzitegure ko azahora gufuhira kuko mu bwonko bwe ni wo uhoramo wabyumvise iki kintu ndashaka nabonjya mbona bavuga ubusabirwa babwijagura nta kintu babazi kuko ndabivuga nk'umuntu ubizi kandi urabona nabizi kandi mfite byinshi nzi umugabo warunguye umukobwa unyumve neza bikukunukanye buri umukobwa n'umuhungu baratandukanye kandi niko Imana yabaremye abahungu ni inkubaganye umuhungu ashobora kurongora umukobwa yarakobwa cyangwa n'abagore batandukanye ariko umukobwa wari isugi akaba ari wowe mugabo abonye abonanye nawe bwa wari urimo umbwira uti umukobwa we bitandukanye n'umuhungu umuhungu yanyura ahantu henshi ariko umukobwa we birashoboka ko ashobora kunyura hake ariko ntabizirikana umukobwa ashobora kunyura hakeya ariko ashobora no kutagiraho anyura mukazahura bwa mbere uko guhura kwa mbere ntabwo umukobwa cyangwa ugiye kuba umugore ashobora kwibagirwa ijoro rya mbere ashatse ijoro rya mbere hamwe n'umugabo we nibyo ibyo bintu bimuhora mu bwonko mu gihe runaka mumaze kumenyerana iyo hari igihe akubonanye n'undi mugore umukobwa bigaruka mu bwonko bwe agatangira gutekereza ko ushobora kuba ufite izindi gahunda imwe nuko gufuha bitangira birako arabona ko ibye byatangiye kuvogerwa hanyuma umugabo we atangira gutekereza ibyo ngibyo byagenze bite gitera umugore kuba yatekereza ko ibyo byatangiye kuvogerwa umugabo we biba ryari biba ikobwa yafiyanshije bagashyingiranwa akamurongora ku munsi wa mbere bahura babonana mu buriri nyuma y'ubukwe nyuma bya bindi by'ubukwe byose babonanye bwa mbere iyasa uraza kumbaza ngo umuhungu amenya ko umukobwa yarongo ari isugi gute icyo ni ikibazo gikomeye mutazi cyangwa mutajya mwitaho cyangwa batajya bitaho ariko niko kuri birazwi ubwo niba ngo abanza sori bazabona iki kiganiro bizaba ngombwa nyine ko dukora ikindi cyo ariko barabimenya uwo musore rero nanjye n'umukobwa yakunze bagashyingiranwa agahita abona ko ari isugi nyuma yaho iyo abonye cyangwa akurikiranye muri make yabonye umugore we afitanye agakungu n'abandi bagabo atangira gutekereza ko gufuha bigatangira bikazamukira aho ngaho ko n'ugufuha ku mugabo afuhira umugore we se bivuze ko yo mubanye ugasanga nabyo birashoboka nabyo birashoboka yaba hari aho yaciye cyangwa yaba yari isugi ko hari ibanga amubona kabone n'ubwo nawe yaba yari yaciye ahandi ariko
akaza gusanga uri hari icyo arusha abandi cyangwa hari itandukaniro hagati ye n'abandi yagiye ahura nabo bihita bijya mu mutwe kandi barabivuga avuga ati nabaho mboneraho no gutanga ubutumwa kuri iyi ngingo we amubwiye ati ntusanzwe hari n'ushobora kumubwira iregane n'umugabo ushobora kubwira umugore we ati ntabwo nkubeshya na nahuye n'abagore batandukanye ariko wowe ubaye uwa mbere iryo jambo hari icyo azaba yabonye gitandukanye n'icyo yabonye ahandi uwo mugore rero ajya aba kuyapfura arasabwa kwitonda kuko uriya mugabo namubonana n'undi mugabo azavuga ati ryabanga nabonye cyangwa n'abariya bagabo bavugana n'umugore wanjye cyangwa baganira nawe ubu nabo bararibonye bikazamukira aho ngaho ye rero niho ujya kumva ukumva ngo byageze ku rwego swat amanya mu rugo hakabura amahoro hagakurikiraho amahane bishyira ariko ni urugendo rurerure ni ibintu binyura mu nzira nyinshi cyane imiryango igate mboneraho no kubwira abo bombi ko ibyabananiye bombi mu buriri bwabo muri saro mu rugo iyo byageze ku karubanda nta n'umwe uri bubikemure mu gihe byabananiye babandi ndashaka kubwira babandi bishyira ku karubanda babandi mbona nsigaye mbona bavuga amabanga y'ingo zabo biriya ni ubugoryi ni ubucucu ni ubuyobe ni ubujiji birananiye ndagiye birananiye ndagiye ahubwo ukaba wahamagara abantu aho kubabwira mpamvu z'uko bikunaniye ahubwo ukababwira uti ndananiwe ijambo rimwe gusa rirahagije babyeyi ndananiwe biriya mujya mwumva cyangwa mujya mubona mu nkiko mu buriya barababeshya aha ndahatinda ndanahakotinga cyane muri iki kiganiro nukora editing ikintu uzakipuremo buri nyirabayazana cyangwa aho ruzingiye ntabwo babivuga umugabo n'umugore ntabwo bavuga impamvu nyirizina kada ahubwo mwaca ntabwo apahira ampoza ku nkeke aguhoza ku nkeke kubera iki reka da muracyari batoya ya byose ni mu cyumba ni mu cyumba ntazagira uzakubeshya wajyanye iby'abandi hanze cyangwa hari ibyo wona wajyanye iby'abandi hanze wandaritse cyangwa wowe hari ibyo wona niwe gukemura kandi biri mu nshingano zawe ibyo wananiwe nyirabyo cyangwa uwo bireba wumva amakuru yabyo hanze akajya kubishakira hanze ni ibintu bikomeye cyane ababeshya divorce nta mahira nta nyambika mirongo inani ku ijana
bipfira mu buriri kana ni ku mitungo irindi 10% ni kuri kamere y'umuntu kugitiki umugore cyangwa umugabo umugore umugabo hirya no hino kugeza mu buriri akabibona ariko kubera kamere ntanyurwe umugabo udafite icyabuze mu rugo umugore akora ibyo ashoboye byose kugeza mu buriri ntacyo umugabo abuze ariko kubera kamere y'umugabo ndiyo divorce rero kandi nyuma ya divorce wa mugabo na wa mugore nubundi bakomeza kuba babandi ni huzajya bumva ngo ariko ubundi wowe ubundi kanaka ntiwamunaniye ntabwo yakunaniye bo ntiwamunaniye yatubivuge gutya ntako mugenzi wanjye atari yaragize abo umugore akabwira umugabo wamushatse nyuma si wari uzi ko yina bashaka ntubazi se uwo mugore rero aba yifitiye ikibazo n'umugabo ushaka abagore barenze umwe babiri batatu bane bibaho ntaho wayihungira ntacyo wakora imana niyibizi gusa ariko ubyumve ngo ni izo mpamvu eshatu kereka wazumvise neza hanyuma rero reka tubijyeho n'ubundi biranze birananiranye dusigaye ejo nende kuganira n'umuntu ariko umbwira uti izi kamera zanyu mu rugo biranze ariko umuryango birarenze n'abandi bantu b'inshuti birarenze baye ngombwa ko witabaza na social media ubwo imbuga nkoranyambaga nihuse mwebwe mukoresha imbuga nkoranyambaga by'umwihariko ku bijya sinzi impanuro naba kuko mwebwe muri mu kazi ariko impanuro ndaziha abagabo n'abagore bazi imbere ya kamera zanyu biya n'ubugoryi harimo n'ubwicanyi ahubwo ubwicanyi buwe ngo ni ubuhamya ngo kugira ngo bigira abo bifasha never by'umwihariko noneho by'umwihariko abagwa bangize gutya umugabo wanjye yanshiye inyuma uwo munsi w'ubukwe sindishima na rimwe mwabagore mwarasaze abagore mwarasaze yaba rimwe mpera mwanjije imwe z'abagabo zijya kwishyira ku karubanda ubwo umugore akagenda akamara amasaha abiri imbere ya kamera avuga ibye afite abana ngo mbyaye kane ibase hari n'abashyingiye bajya hariya maze hakazamo bya bitangaza rero byitwa ngo nabavuga butumwa kazi ye ndakwiyamye si wowe uhorana nabo wa be bariyizi igihe nikigera cyo kuvuga amazina yabo nzajya kuri shene yanjye Rwanda Rugari TV nkuri ikiganiro kandi nzajya ngenda nzakora urutonde mbavuge mu mazina urwego uwe nyirakanaka witwa ejo utamanukirwa n'umuvumo w'Imana bavuge ubavuge wowe nta kazi kawe shuhuhu ntimuhorana se bavuge ndetse turahorana nawe bataganya kuki uvuga ngo bavuge nyine nakubujije se ko wari uvuze ngo bavuge se ngaho bavuge ahubwo mbaze uti arabo wambwiye bwashize oya basubiremo noneho umbaze uti nkwereke bwashize yambwiye wowe bizajya ku mutwe bwashize yambwiye mu masharirene masharirene simuzi njya muhe ubutumwa bugufi cyane njya mubona
yambaye combat sigeye muna yambaye imyenda ya gisirikare amasharire nye se uri kuruneri nde muko yambaye ikabutura yashizemo songa mbere yashizemo umva yakunje cyane ariko we nta nubwo ryawe ndi mwita ngo gutwika ariko yatwika yakira bafite abana yarabyaye ingaruka ntabwo ari we ziriho zizaba kubana ariko ibaza umugore nk'uriya wambara ikabutura akajya imbere ya kamera umukobwa w'imyaka 18 umuhungu w'imyaka harya ubwo umuhungu azajya gutereta cyangwa azajya kujya ubwo nkubwe ni buzima ku buryo yashaka umugore cyangwa nyina yaramwishe yamwishe rugikubita ariko ubwo aba bagore bazi yuko ibyo babavuga bishobora no gutuma nabo tukajya tubabona ku mbuga nkoranyambaga akanavuga ngo mama yari umukoboyi mama yari umustari we akaba kubisa umuntu aramurambitse mwabagore imwe n'abagore imwe mwitwa ngo ariko ikintu kinambabaza ngo nabavuga butumwa ndaza gusaba leta aba bagore bahawe dushobora kwemera ko uburenganzira bw'umuntu bushobora kubangamira ituze mu mitima y'abanyarwanda umuco nyarwanda umutekano Rwanda kuko umutekano ni ukuvuga ngo iyo abantu babaye ibyihebe biba umuzigo ku gihugu ntabwo turabona abasaza b'ibyihebe ibyihebe turimo turabibona mu rubyiruko benshi rero harimo n'ibingibi abana bagenzi bakamuhamagara bati mama wawe twamubonye kuri Baraka TV none se kuna ni mu ishuri byagenze gute bakamwereka video sari ku buriya waruzi yuko bariya bagore nubwo babigira uzi ibibabaho iyo bageze mu ngo zabo abana babanjamye muzabona ishyano mwabagore mwe ubundi ahubwo byakabaye kuri jyewe iyo aba bahuraga ariko ubundi mwagiye mubihorera cyangwa kuko umwe aca akaza kugushaka undi uwavuze nawe akazaza kugushaka hari amakosa mukora kuko jyewe ibi ntabwo nshobora kubikora jyewe nzavuga umwe gusa w'umugabo ni Niyonzima Claude umugore umwe cyangwa babiri nzavuga simbavuze hano ya w'impimbira Eliane aranzi se Eliane ariko uramunzi ntabwo umunzi nza ngiye nzavuga uwunzi ko Eliane sinzi ibyo se ku byo muvuga nese iki umenya gutya kandi abaje gutanga ubutumwa nashaka kukubwira cyangwa inama nashaka kuguha na bagenzi bawe ntavuze ibi ndabivuga kubera ko ari wowe turi kumwe imbere ya kamera yawe na mikoro yawe nabagira inama bariya bagore mugiye mubahuza noneho uba confront wa kwa kasi bakora iki kubera iki bakwicana bakajya kubaho kuri wowe na ariko ngiye ni inama natangaga ni inama natangaga ibintu bidahurika rero hoye urabeshya tive kujya ku rubuga ibintu bizumvwa n'abantu runaka akavuga ngo kanaka ndamuzi ni umusambanyi akavuga atyo batiza umurindi niba Baraka Albert Niyonsaba si Niyonsaba Albert iyi si Baraka TV murubaka cyangwa namwe muratiza umurindi abasenyi niba mwubaka nimuhuze bari baterana amagambo kubera iki bitakunda uzampe nimero zabo ngenza abahuza
kandi kandi umbwire abo kiganiro nyo ndi mukuru ndi umupapa kiganiro kuri jewe nakita gukumira ikibi gukumira makimbirane biganisha kuguhuza abantu kugira ngo abaki abishyiraga ku karubanda basubire mu rugo basubire mu muco kw'ababyeyi basubire kuguhuza abantu Kurode Mureki. Nawe ni hivyo byose. Reka muvuge naba Erega ni birebire. Harabagabo njya mbuno. Erega navuza abagore ariko umuntu nka Yongwe, umuntu nka Kurode, umuntu nka Mutabazi njya muri ku mbuga zanyu. Bari abagabo barwaye iki? Ubona se barwaye? Bararwaye. Bararwaye pe nubwo batarajya mu bitaro bona nka Claude na Yongwe barwaye indwara na Mutabazi indwara y'amatiko ntabwo ari indwara kuri jyewe ni indwara kuri jyewe ni indwara azi ejo ingaruka z'ibyo bavuga nibyo navugaga kuri aba badamu Claude n'ingaruka n'abarimo azi ingaruka zabyo Njenza muhamagara nzamuganiriza mubaze kubyo nabonye muvuga ku mbuga nkoranyamba sinzi yabo nabonye bavuga ngo umugore wa mbere umugore wa kabiri umugore wa gatatu sinzi ibyo ntabwo ari njye ubihimbye bose nange nzabimubaza rero ariko si nibyo ngibyo cyane jewe ibyo nzaganira na Claude namabanga kandi muzabona kuri Rwanda Rugari TV namara kubivuga nimara kubimubaza ntabwo bizabikira amabanga ubu biracyari amabanga kuri jewe nanjye nteganya kuganira na Claude Niyonzima biracyari amabanga nitumara kubiganira ntabwo bizabikira amabanga ejo ni twakoze ikiganiro undi twakoze ikiganiro inde ninde avuga ngo ubyihorere wowe Albert Niyonsaba cyangwa Suman Niyonamba turuko anyine yaravuga ati ibyabaga wowe ubyibona ati noneho ngo umugabo zamuvuga noneho inde uwo wari uvuze gitwaza nawe nzamuvuga uzamuvuga bikize nzamuvuga bikize ntahari nzamuvugaho nzamuvuga ibyo Yesu urayimbariza iki niba ari bibi nzabivuga niba ari byiza nzabivuga erega umuntu akora ibintu bibiri uzakubwira ngo yewe uziko nabitwaga intumwa z'Imana nyazo apana ababyi makosa cyangwa bagakora ibibi yango ikintu yanditse yango ninde nisomere kuri ntumwa yawe ibya gitwaza byo dusanga huzuyemo ubuteka mutwe yanditse ubutwika mutwe bwo mu rwego go hejuru mu gusoza 2019 uyu muntu ntabwo azi kwandika mu rusengero k'umwaka utaha wa karindwi kwezi kwa gatatu azuzurwaho n'imigisha yose bari bategereje icyo babonye ni guma mu rugo ibintu nk'ibyo nyibyo ariko uyu muntu se uramuzi ntabwo umuzi nta kimenyetso kidashidikanywaho cy'uko ibavuga ibingibi uyu wakoze iyi komanteri avuga
niba gitwaza yarabivuze wese byo zatubwira hari bimenyetso nashidikanywaho cyane rwose ijambo rimwe rirahagije kandi rizwi n'abanyarwanda ribitsa ahantu uyu munsi turi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kangahe 23 iryo jambo rivuze irenga ibyo bintu bivuze nzabigarukaho nzabigarukaho kandi nta na obligation ihari obligation ihari nta kimbuza kubivuga ni urugero nari ntanze gusa nta kikubuza nta n'ikintu watera ibi byose ni ukugira ngo noneho ngere muri bisohore abahanuzi b'ibinyoma abagabo n'abagore basenya ingo abagabo n'abagore bishyira ku karubanda bitesha agaciro bikoze isoni bagakoze isoni ngo yabo abana babo bagakoze isoni igihugu erega ibi ngibi byafekta n'igihugu wari ubizi ibi ngibi cyane byafekta n'igihugu nabo bakirwanya bavuga ngo do ni murebe ngo rwa Rwanda da dufite inshingano zo kubikumira dufite inshingano zo kubirwanya azabona kino kiganiro by'umwihariko abagore ikirenze abita bavuga butumwa reka nkwereke ntangaje intambara hagati yanjye n'aba bagore bo ku mbuga nkoranyambaga baroga abana baroga urubyiruko baroga umuryango nyarwanda bajya kuvuga ibyo bambariyeho bajya kuvuga amabanga yabo yo mu buriri njye sinshobora kubyemera kandi nkoresheje imbaraga imana izamu kuko imana ntibyemera nubwo ariyo bitwaza ngo nabavuga butumwa ntabwo nshobora kubyemera bati ha ukenyere ukomeze bigende biteze uriya musilamu wagiye kumushakaho iki n'ibiki byose no no mu busilamu birimo cyane ni umubikirakazi witwa Imakire ni umubikira yaranditse uti urugo rwiza n'ijuru rito urugo rwiza si inyubako ahubwo ni umutima mwiza nyawe naho ubundi habamo icyuho naho ubundi habamo icyuho kandi burya iyo urugo runezerewe ruba isoko y'ibyishimo aho ruri rurimo amahoro aramuherekeza nuvuye mu rugo rurimo induru cyangwa amarira biramuherekeza akenshi umusaruro utanga wa w'Imana ni Makire umubikira wihaye imana mu wuhe muryango wabihaye imana ntabwo ubizi cyangwa yarabyiyise wowe uramuzi se imbona nkubone ni umubikira abahehe ari Gisagara ko atigeze ashaka se ibyo abizi ate ni byiza mesaje ni nziza umbise mesaje ntumva aho ivuye ngo niba yarigeze ashaka kwandikiye ibyo wakwandikiye ubu ni ibyanditse ariko ibyanditse bihabanye cyane binatandukanye n'ibibera mu ngo ni ibyo asoma muri Bibiliya yera cyangwa Bibiliya ntagatifu ubwo wasanga ari muri mwene Sirakiraki cyangwa mu Bamakabe ariko ibyo byo nabyihorere ubutaha iki kiganiro azakireba nubwo azampa ubutumwa ariko ibyo abashakanye kuko ntarashaka ntigeze ashaka yeguriye imana ntabwo azi ibibera mu byumba kereka niba hari ibanga biziho kereka niba hari ukuntu yaba yarabigenje oya tuzi n'ababikira bava mu bikira ariko bakajya gushaka abagabo kimwe n'abapadiri bamuvamo bakajya gushaka abagore ibyo twe kubitindaho nta mpamvu reka
tubisubiremo tunasoze n'ikiganiro ntangaje intambara bamaze igihe kirekire kuri social media bamena Imana irabyanga iyo mpamvu ntangaje intambara nabo nanabagira inama ngo babihagarike barica imitima y'abana barica ubwonko bw'abana barica ubwonko n'imitima by'urubyiruko uko umuntu ugiye hari akamara amasaha abiri umukobwa washakaga gushaka umugabo n'umuhungu washaka gushaka umugore aravuga ati umva ibi mbivuyemo none mu gihe bo babyita ngo mu buzafasha aho bizafasha se nibane none se niba byarakubayeho uragira ngo bigende gute umugore ahita yigendera kubera ko umugabo yarabareba umugabo ahita turugo kubera ko yaratoboye n'umugore we bitewe n'ibyo bavuze none se ubundi abo bibwira bamwe muri abanga aba babikora ngo kugira ngo bemeze bambaye amakabutura bambaye kugira ngo abiyuze icyo byungura umuryango nyarwanda ni iki nkuriya mugore ngo niharimo amasharirene hari nabo nabonye ngo njye nahoze ngo njya mu basilamu ngo njye nahoze ndi umusilamu ngo njya mu basikirisitu ngo kubera ko nta cyiza nabonye mu basilamu ibyo bimariye iki umuryango nyarwanda uriya muzabibona mu gihe kiri imbere yego muzabibona kubera ko mu kinyarwanda kitomoye babyita kugwa sibyo cyangwa gushyamiranya abantu gushyamiranya abantu no kubagumura ibi nkubwiye nk'umuntu mukuru nta gihe kiri buhite cyangwa ingaruka zabyo imana mbi cyane ariko sinifuza ko byakomeza kugira ngo hazabe icyo bita alternative byisubiramo bikurikirana bikurikirana tugomba kubikumira ubwo sinakubwiye byayo n'iby'ubwesikoro bwabo bya bindi ngo bari mu mabwiriza butumwa n'ibiki byose ubushize nabikomojeho ngo mbye kwinjira muri ibi bintu ariko kubera ko twaganiriye ku bijyanye n'umuryango n'ingo ibi nabitinzeho cyane birambabaza kandi binteye umujinya kandi uyu mujinya wanjye uzatizwa umurindi n'umujinya w'imana muri aba bantu byose nkoresheje imbaraga zanjye ku giti cyanjye kugira ngo bihagarare uzarebe hari n'umwe wari waza imbere ya kamera yambaye bodaboda mubyita muki makeup afite imisatsi y'umutuku ntabyo mvuze abimakiye abafite inzara zimeze nk'iz'igihunyira inzara zimeze nk'ibikohwa niko babyita mu kinyarwanda ziriya nzara burya ibikohwa ziriya nzara zifite santimetero yose ntabwo bikwiye umunyarwandakazi umunyarwandakazi nibiba na ngombwa ndahaguruka yewe njye mu nzego zikuriye uru Rwanda babwiye nti murahitamo ibintu bibiri ubu nshatse nanabimubwira uru Rwanda uyoboye ushobora gupfa kandi twararahiriye ko rutazongera gupfa rwishwe n'ubwicatutsi none uyu munsi ruricwa n'abicanyi bo mu mutwe bica urubyiruko rw'ejo rwagombye kuba ari rwo ruzakomereza aho mugeze nyakubahwa perezida wa repubulika n'izindi nzego zigufasha ni naho ngaho ncumbikiye rwose iyi poromesi ndayitanze
kandi iyi message ndayitanze abo bagore bose mugize abunzi nabo ntazi aba ababisanzwe mu nabateganyaga kubijyamo iyo kwa rundi dufanye ikiganiro nawe zakoze inde uburenganzira bwe bwo kubiku bwose nababwiraga iki ariko ngiye kurwana nabo ishize nakubwiye ngo ariko bazansengere sinzongere kuvuga subu asengere bice teka mutwe gusa nahangaha ncumikije iki kiganiro hagati yanjye na Abenio Nsaba na Baraka TV ariko ndababaye kandi uburakari bwanjye ntugire ngo bizarangirira ahangaha nzabatsinda mu izina ry'Uwiteka. Yes, reka mbashimira abakurikiye kino kiganiro.